Legiyo Mariya, igitabo gisobanura Legiyo ya Mariya, umutwe wa 28, ubuyobozi bwa Legiyo, gukomeza mu nama ya Legiyo bagomba kungurana ibitekerezo, buri muntu akavuga icyo atekereza nta buryarya, ntabwo inama ishinzwe kugenzura cyangwa gufata ibyemezo, ahubwo ni ishuri rirera abakuru, ariko se abo bakuru bazatozwa bate niba hatabayeho kungurana ibitekerezo, niba amahame shingiro n'intego ya Legiyo bitavugwa na rimwe, igihe kandi hagize ikivuka ntihakabe abiharira ijambo ngo maze abandi bamire ibyo batekereza, urwego rukora neza iyo abarugize bisanzura, urwego rukora neza iyo abarugize bisanzura, niba hari uzanwa no gutega amatwi gusa uwo ntabwo abafite iyo kuriya cyangwa urwo rwego rundi akamaro, iyo atega amatwi gusa inama ishobora kugira ikimwungura ariko we ntagira icyo yungura abandi, ashobora gutaha ntacyo yungutse, muri ejo wicecekera mu nama amera nk'umwanya w'umubiri w'umuntu udakora icyo wagenewe, ahubwo ukaba wakururira umuntu amakuba, byaba bibabaje umureje abereye inama ya Legiyo nk'umutwaro, mu gihe gukora bigirira akamaro ubuzima, kudakora byo biba nko kubumunga, kandi uko kumungwa bugakwira hose, uko kumungwa kugakwira hose, niyo mpamvu byaba nk'itegeko ko nta mureje n'umugomba iteka kwicecekera mu nama, nibura rimwe mu mwaka akagira igitekerezo atanga, buri wese ashinzwe kugira uruhare mu buzima bw'umuryango atari ukuza mu nama cyangwa gutega amatwi gusa, ahubwo akungurana n'abandi ibitekerezo, niba kandi ari umuntu usanzwe utinya kuvugira mu ruhame agomba kwitsinda akabifashwamo n'ubutwari, Legiyo yimirije imbere kandi ishaka mubayo muri byose kandi iteka, umuntu ashobora kwibaza niba bishoboka ko abari mu nama bose bashobora kuyivamo bavuze, ntibishoboka ariko ikibi ni uko abasanzwe bakunda kuvuga bakwiharira urubuga bakabuza abandi kuvuga icyo batekereza, perezida ntagomba kuvuga ubutitsa, ni ngombwa rero kwirinda ko umuntu umwe yaniga n'abandi ijambo, rimwe na rimwe perezida yisobanura avugwa ko aramutse acecetse n'abandi bose baceceka, uwo mutuzo utumirira buri wese kuvuga kugira ngo inama ikomeze, mu byo kuyobora inama perezida agomba gushingira kuri iyo ngingo bizamufasha kuyobora neza, kugira ngo inama ijye mbere ntawe ugomba kuvuga ashaka gusenya iby'abandi bavuze ari ntacyo yongeraho, agomba ahubwo kuvuga no gusubiza mu buryo abandi basobanukirwa, niba kandi atanze ikibazo kimeze nk'ikiri mu mutego agomba kubanza kugisobanura uko acyumva ndetse agafasha n'abandi kugiha igisubizo, naho kuvuga usenya kandi ntugire icyo ushyira aho washenye birutwa no kwicecekera, inama yose ya Legiyo igomba kurangwa mbere na mbere n'urugwiro, aho kubashyiramo ibitekerezo byawe ku gahato, ibyemezo bifashwe huti bishobora gutuma abari mu nama bacikamo ibice bibiri, igice kimwe kigizwe n'abantu bake n'ikigizwe n'abantu benshi batsinze impaka, abari muri ibyo bice byombi usanga bashyamiranye kandi batsimbaraye kubibatanya, nyamara iyo abari mu nama bafashe ibyemezo bamaze kwisuzuma bitonze ku buryo burambuye no kubyumvikanaho, bose babyakira neza batsinzwe bakahungukira ibitekerezo batagononwa, abatsinze nabo bakumva ko nta yindi nyungu babonye uretse kungura Legiyo, iyo havutse ibitekerezo binyuranye abari mu ruhande rwa benshi bagomba kwihanganira mu ruhande rwa bake, kuko abenshi bashobora kwibeshya kandi bikaba byababaza cyane, baramutse bihutishije igitekerezo giciye ukubiri n'ukuri, bibaye ngombwa icyemezo cyasubikwa kikazafatwa mu nama itaha cyangwa nyuma habonetse igihe gihagije cyo kugisuzuma, ni ngombwa kumenyesha abagize inama imiterere y'ikibazo kigibwaho impaka no kubatoza kugisengera kugira ngo Imana ibamurikire, bose bagomba kumva no kubona ko icyo bagomba gushyira imbere atari uguhitisha igitekerezo, ahubwo ko bagomba guharanira guhishura ugushaka kw'Imana muri icyo kibazo kigibwaho impaka, ni muri ubwo buryo bwose bashobora kumvikana nta kabuza, ubwo muri Presidium bagomba kwigengesera kugira ngo hataba amahane, kandi bose bari basanzwe bunze ubumwe kandi baziranye kuva kera, nicyo gituma no mu nama zose ziba ubwo baba bataziranye bagomba kwimenyereza kwigengesera, kugira ngo hataza kuvuka umutima mubi, kuko
abagize inama baba bataramenyera gukorera hamwe. Ibibazo bari byinshi kandi bene izo nama zigomba kubisubiza. Ubwo kandi niko habari hari imitwe yiteguye kwerekana icyo iri cyo, bigatuma impaka zanga zigashyira kera ndetse bakaba banatongana. Kenshi izo nama haba harimo abantu b'abahanga maze abandi bakabatinya. Abo rero bakaba bakwerekeza inama mu nzira bishakiye, bikaba kandi byazana impagarara. Ndetse abo bagombye kuba umutima wa Legiyo bakaba aribo batanga urugero rubi, ndetse bakaba batuma haba abazinukwa Legiyo. Nuko rero urwego rw'inama rwisumbuye rwagombaga kubera izindi nzego z'inama ziciye bugufi urugero rw'ubuvandimwe n'imigenzereze myiza, ikazibera ikigusha n'urugero rubi. Ubwo urwego rw'inama rwari umutima w'umuryango rugwahumeka umwuka mubi ugakwira bidatinze muri Legiyo yose. Kenshi na kenshi hari abakoresha kwigomeka ku rwego rukuru barurega gukora ibirenze ububasha bwarwo cyangwa gukora ibitarukwiye. Hakaba n'ushobora kuvuga ikintu kitari ukuri, kitari mukuru, ariko kuko wenda kivuze ku buryo bwiza bakaba bakemera. Iyo abantu bateranira hamwe amashagaga bafite ubushake bwa buri wese ubwirasi udapfa kwemera yisinziriye muri buri muntu, ntibibura guhaguruka ngo bihagarare. Shyira hamwe abantu basenga kandi batizigama mu byerekeye ibyiza bya roho. Niba ubakoranyirije hamwe ntibizatinda ko ubona imbaraga nke za kamere, umutima, imyifatire, amagambo ndetse n'ibikorwa byabo ntawe usanga bihuriye n'ugucisha make no kuba indakemwa bya Gikristu. Nibyo abanditsi b'ibitabo bitagatifu bita isi bakatubwiriza kuyigendera kure. Uko babivuga usanga bikwiranye n'amateraniro ayo ari yo yose, yaba ay'abakire cyangwa ay'abakene, yaba se ay'abategetsi cyangwa se ay'abanyamyuga, ndetse yemwe yaba n'ay'abihaye Imana cyangwa se ay'abakristu basanzwe. Kardinali Newman dans le monde, ayo magambo aratangaje kandi aturuka ku muntu w'umuhanga mutagatifu Gregory wa Nazianze, nawe yaravuze ariko ku bundi buryo. Ubisuzumye neza, ayo magambo aratubwira neza ko isi ari ukubura urukundo, urya tugira urukundo ruke, ariko iyo hari isano n'ubucuti ruriyongera. Ibyo kandi bireba abantu bake, ariko iyo abaremye inama ari benshi, iyo kandi batangiye gusubira mu magambo no kutumvikana, urwo rukundo ruke rushobora kubisa intonganyi n'inkuririzi mbi. Imana n'urukundo ni ikintu kimwe. Ahabuze urukundo, amashagaga n'ibyifuzo bya kamere birimikwa. Itara ry'ukwemera iyo ritakongejwe ku muriro w'urukundo ntirishobora kutumurikira kugera igihe tuzagerera ku byishimo by'iteka. Nta mugenzo mwiza w'ukuri udafite urukundo. Mutagatifu Bernardo, igihe abarejeho bazasomera izi nyigisho zikomeye zerekeye impaka ntibakibeshye ngo ibyo ntibizigera biba iwabo. Birashoboka kandi bizaba niba babuze urukundo, kandi niba bacogoye mu kwemera. Nta na rimwe bagomba kureka kuba maso. Amateka tubwira ko ingabo z'abaromani zitararaga ahantu zitabanje kuhubaka ikigo ngo zigikomeze, kabone niyo zaba ziriwe zigenda cyangwa se zirwana, kabone naho yabagaruka ukuharara ijoro rimwe gusa cyangwa umwanzi akiri kure cyane. Ndetse no mu gihe cy'amahoro Legiyo ya Mariya nayo igomba gukurikiza urwo rugero rwiza, ikarinda ibigo byayo ari byo byazanama yanga ko byarimburwa n'ubwo bunyagwa bw'ubwenge bw'isi. Izabirinda yigizaho buri jambo na buri gikorwa giciye ukubiri n'urukundo, kandi iteka itoza inama zayo umuco wo gusenga no kudahemukira na gato. Legiyo inema kimwe na kamere ifite ibyo yakundaho, inema kimwe na kamere ifite ibyo yikundaho kimwe n'ibyo yanga. Ifite urukundo rwayo, umwete wayo, ibyo yizera, ibiyishimisha, ibiyibabaza. Ibyo byose kandi ni nako byabayeho mu buryo bwuzuye muri Bikira Mariya. We wabayeho abeshejweho n'inema, atabeshejweho na kamere. Abakristu babaho bafite inema ariko batabeshejweho nayo. Nyamara Bikira Mariya we yahoranye inema kandi aba ari izo zimubeshaho kugeza ku butungane bwuzuye bwazo. Igihe cyose yari hano ku isi, Gibieux de la Vierge souffrante au pied de la croix. Inama yakuriye ni ya komitiyumu.